ibigo nderabuzima bibiri biri mu nkambi ya Mahama ari by'icyamahama ya mbere ndetse n'icyamahama ya kabiri nibyo byifashishwa mu bikorwa byo kubungabunga ubuzima bw'impunzi z'abarundi ziri muri iyi nkambi. Ni ibikorwa remezo z'impunzi zishima kuko ngo mbere bakigera muri iyi nkambi byari bigoye kubona uburyo bwo kwivuza, ndetse rimwe na rimwe ngo ugasanga bajya kwivuriza ikirehe, ariko ubu ngo igihe cyari cyo cyose barivuza nta kibazo. Ubuzima ntibwari bugenda neza kubwo kutuvura kuko we waza urembye ari kubera abarenze ari benshi mukaburaho mwivuriza, kandi ugasanga nko mu bitaro dufate bagushize mu bitaro ugasanga muri benshi mujyama muri nka babiri hakaba hatoye. Kandi numvise icyo rango umwana arakwaye nkumva yuko urusi bambwira ati nukugikire cyane, yumvira ka kandi nakose z'inyuma aca numva mpagaritse amaraso muga numva ivuriro riri ngaha hafi shakyatse basa 8 mvuga ati ngize ikibazo sintinya kwidugana ko kandi hafi. Aho niho nca numva umunezero kabisa ntashe. Ashingiye kuri ibikorwa remezo, minisitiri ufite mu nshingano kwita ku mpunzi Madamu Mukantabana Seraphine avuga ko aya mavuriro yubatswe muri iyi nkambi yakemuye ibibazo bitari bike birebana n'ubuvuzi, birimo no kuba abagore barabonye aho kubyarira heza bitandukanye n'uko mbere wasangaga babyarira mu mahema babamo. Ibi ntagereranya no kuba baravurirwaga ahantu hameze nko mu gihuru. Dutangiza ino nkambi muri 2015 abashoboye kugera hano mwabonye uko byari bimeze, aho abantu bavurirwaga mu mahema umubyeyi akaba yashobora kujya kubyara abari aho bose bamukikije bareba. Twishimiye ko dushoboye kuba twabona inyubako ziboneye zidufasha kurangiza icyo kibazo cyo kugira ngo turusheho guha agaciro impunzi dufite, zibyarira ahantu heza, zivurirwa ahantu heza, aho ushobora kwicara ukanavugana na muganga nta wundi ukumviriza, aho muganga ashobora kukuvura nawe akuvura ari muri mu buryo nawe yishimiye atari nko atera umuntu ngo ajye mu gihuru ajye kuvura umuntu. Uretse aya mavuriro kuri ubu ari mu nkambi ya Mahama mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira rya hato na hato ry'indwara zandura nka korera n'izindi, kuri ubu muri iyi nkambi hamaze kubaka inyubako izajya ishyirwamo abafite izo ndwara bakahavurirwa kugeza bakize, bityo bakabona gusubizwa mu bandi. Justin Kayiranga, Royal TV mu karere ka Kirehe.